Mwiriweho, ndongeye ndagarutse mbazaniye umuti uvura umugongo. Dore ibimera bizwi mu kuvura cyangwa se koroshya ububabare bw'umugongo mu bumenyi gakondo. Umushikiri ariwo bita aloe vera mu Cyongereza, bita eucalyptus, tunguru ariwo bita allium cepa, tangawizi ariyo bita ginger, tungurusumu ariyo bita AIL, umwembe w'ishyamba Prunus africana ukoresha igishishwa, umukoni ariwo bita moringa, igikakarubamba aricyo bita capsicum cyangwa se urusenda. Uko bikoreshwa rero, dore uko ibimera bivura koroshya ububabare bw'umugongo bikoreshwa mu buryo gakondo nta miti yo kwa muganga. Umushikiri uko ukoreshwa: fata umushikiri ucemo usige amazi awurimo ku mugongo. Mbisubiremo, fata umushikiri uwucemo uduce maze usige amazi awurimo ku mugongo. Ubikora inshuro ebyiri ku munsi. Akamaro kabyo, byoroshya imikaya kandi ugabanya uburibwe. Umubirizi uko ukoreshwa: uteka amababi mu mazi uyavemo umwuka cyangwa uyisige. Uteka amababi mu mazi ukayavanamo umwuka ukawiyuka cyangwa ukayisiga. Akamaro kabyo: kuruhura imitsi no kugabanya ububabare. Tangawizi, tangawizi uko ikoreshwa: uteka tangawizi mu mazi ukanywa cyangwa ukayisya ukayivanga n'amavuta ukayisiga ku mugongo. Akamaro kabyo ni ukugabanya uburibwe mu mubiri. Tungurusumu uko wayikoresha: sya tungurusumu uyivange n'amavuta ashyushye uyisige. Akamaro kabyo ni ukurwanya uburibwe no kuruhura imikaya. Tunguru uko ukoreshwa: sya tunguru uyishyire ku mugongo uyipfuke n'igitambaro. Akamaro kabyo ni ugukuramo ububabare n'uburibwe. Umukoni uko ukoreshwa: teka amababi uyanywe nk'icyayi, ngo teka amababi uyanywe nk'icyayi. Akamaro kabyo ni ukongera imbaraga z'umubiri no kurwanya uburibwe. Igikakarubamba uko gikoreshwa: vanga urusenda n'amavuta usige gato ku mugongo, ngo vanga urusenda n'amavuta usige gato ku mugongo. Icyitonderwa: ntugisige ku ruhu rufite ibikomere. Icyitonderwa gikomeye: niba ububabare bumaze igihe kirekire bikabije cyangwa bujyana, niba ububabare bumaze igihe kirekire bukabije cyangwa bujyana no kunanirwa amaguru, ntabwo ari ukuryana ni ukujyana, ngo niba ububabare bumaze igihe kirekire bukabije cyangwa se bujyana no kunanirwa amaguru, jya kwa muganga. Gerageza kubanza gupima ku ruhu ruto allergie. Murakoze.